Niryo shyamba rya mbere rinini ku isi ndetse rikorwaho n'ibihugu 9 ni shyamba benshi bakabyiniriro ko kubi bihaha by'isi kubera ko umwuka mwinshi abatuye isi bahumeka uva muri ryo. Ahangaha kandi habindiri ubupfumu budasanzwe aho abakomeye kurusha abandi bafite ibyicaro muri Amazone. Iringiri ni ishyamba ribamo ibintu udashobora kubona mu bindi bice byari byo byose ku isi, uhereye ku biti bishobora kurya ibihumeka byose bibyegereye kugeza ku bindi biti bigenda nk'abantu. Utanibagiwe inyamaswa zirimo nk'inzoka nini cyane za anaconda, inyamaswa nka jagwa n'ubundi bwoko bw'utunyamaswa duto duto tubarirwa muri za miliyari utasanga ahandi ku isi keretse muri Amazone gusa. Waruzi ko mu myaka 10 gusa ishize iri shyamba ryatakaje ubuso bungana n'ibibuga by'umupira w'amaguru miliyoni 8 byibura n'ibihumbi 400. Ubu buso rino shyamba ryatakaje ukabugenda bwiyongera umunsi ku wundi bitewe n'impamvu turi buze kuza kubona ibinateje akaga gakomeye, kuko Amazone kujya mu byago mu yandi magambo n'ubuzima bw'abantu kujya mu byago. Hari abantu benshi bagiye bashyirwa mu majwi mu kwangiza rino shyamba barimo abaturage barituriye ku mpamvu zo kwihutaka bwaryo gushaka imbaho n'ibiti n'izindi mpamvu zitandukanye. Mu bandi bantu bagiye bashyirwa mu majwi harimo Leonardo DiCaprio, umwe mu bakinnyi bakomeye cyane wamenyekanye kuri filime ya Titanic, kubera ishyuyu ari umwe mu bashinjwe kugira uruhare muri ibyo bikorwa byo kwangiza rino shyamba. Ibintu byihariye ku ishyamba rya Amazone biteye ubwoba warimenyaho ndetse n'ibyo benshi batariziho nibyo tugiye kugaruka muri kino kiganiro cyacu cya none, tugende ku bitekerezo by'abantu benshi mwagiye mubidusaba. Ikaza uri hose nk'ibisanzwe yuko abugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine. Imiterere y'imbere mu nzu yawe buryinerekana uko utekereza. Ibaze mu nzu yawe hari igisenge kigezweho gikoze kumwe wigize kubibona ahantu ukabikunda, ariko uti wowe ntabwo byakugeraho. Umva muri Raguruwar Trading Limited hari promosi idasanzwe kuri izi gypsum boards, aho muri kino gihe uzamaze ukatubwira uko inzu yawe wifuza ko ibimeze, ibyo ngibyo tukabikora mu gihe gito cyane. Uretse ubwiza zino gypsum boards zacu zifitemo, zinafite ububasha bwo kurinda inkongi z'umuriro, ntabwo zirya umwanya w'inzu yawe kandi zituma hasa neza bihebuje. Usibye n'ibisenge, izi gypsum boards zinagufasha kuba wakubaka ama office cyangwa se ibyumba, kandi rwose bikaba nabyo bisa neza cyane. Nakubwiye kuri promosi ihari, noneho byo ni ibindi bindi. Raguruwar Trading Limited dusange ku Gisozi mu Gakiriro cyangwa se unadusanga i Remera kwa Rwahama, yewe wanatuvugisha kuri izo telefone. The Amazon Rainforest, benshi turi hina turyita Amazone, gusa andi mazina nka Amazon Jungle cyangwa se Amazonia nandi uzumva abarivuga baryita, ni ishyamba riherereye muri Amerika y'Amajyepfo, aho kuri ubu ibihugu 9 ari byo bikorwaho na rino shyamba. Aho igice kinini cyaryo cyihariwe n'igihugu cya Brazil, iki ngiki kirifiteho 58% n'ibice 4%. Ibi twabibonye mu kiganiro cyatambutse cyavugaga kuri Brazil wasanga muri comment zacu. Ni mu gihe ibindi bihugu 8 bisigaye ari Peru ifite rino shyamba ku kigero cya 12 n'ibice 8%, Bolivia ifiteho 7.7%, Colombia 7.1%, Venezuela 6.1%, igihugu cya Guyana gifite 3.1%, igihugu cya Suriname gifite 2.5%, hakabaho teritwari y'Abafaransa yitwa Guyane ifite 1.4%, ndetse n'igihugu cya Ecuador gifite 1% by'iri shyamba. Kuba Amazone ikora kuri bino bihugu byose nta gitangaza kibirimo, kuko ubwaryo rino shyamba rifite kilometero kari hafi miliyoni 7, ni ukuvuga ko ubunini bwaryo ari inshuro 17 ugereranyije n'igihugu cy'Ubwongereza ugateranyaho n'ibirwa bya Irlande. Mu yandi magambo, iringiri ni ishyamba ringana n'umugabane w'Uburayi uvanyemo igihugu kimwe cy'Ubufaransa gusa. Ibyo ngibyo rero bikaba byumvikanisha ubunini bwaryo. Abahanga mu bisigaratongo bemeje ko ishyamba rya Amazone ryatangiye guturwa n'ikiremwa muntu mu myaka myinshi cyane ishize. Kuri ubu abarituye bakababarirwa muri miliyoni 30, aho bantu baturage bagabanyije mu moko 400 kugeza kuri 500. Byibura amwe muri aya moko akaba arafite inkomoko mu bihugu byose bikorwaho na rino shyamba twabonye haruguru. Nibyemezwa n'abantu bahanga amoko amwe muri aya, nibyemezwa n'abahanga yuko atazi uko indi si yo hanze imeze, bazi yuko aribo bantu bonyine babaho kuko ntabwo bigeze bava muri rino shyamba. Amoko 30 kugeza kuri 40 muri aya, ubuzima bwabo baza Amazone gusa, nta na rimwe bigeze basohoka ngo maze bajye hanze ya rino shyamba. Ikinyamakuru The Washington Post mu mwaka 2018 cyavuze yuko abahanga mu bisigaratongo basanze muri rino shyamba harimo ahantu haringa 80 higeze guturwa mu myaka myinshi ishize. Umwe muri abashakashatsi yitwa Jonas Gregorio ari kumwe n'ikipe ye bavuze yuko bavumbuye uduce tumwe na tumwe muri rino shyamba
rwatangiye guturwa mu myaka iri hagati y'1250 ndetse n'1500. Aba batangaje ko rino shyamba ryagenzurwaga n'abantu barenga miliyoni mbere y'uko abanyaburayi barigeramo. Ni naho tugiye guhita tumenya kubera iki rino shyamba ryiswe Amazone, ibyo byavuye kuki kandi Amazone ubundi bisobanura iki. Abanyaburayi nibo baryise izina Amazone. Iri zina bari kumoye ku ntambara uwitwa Francisco Dorelana yarwanye nawe mu bwoko bw'abitwa Batapuyas. Aba bari batuye muri kano gace muri Amazone, ndetse kugeza n'ubu abo muri ubu bwoko baracyabarizwa muri ino shyamba. Ubwo rero uyu Francisco yari ari mu rugendo rwe muri ino shyamba. Uyu mugabo wanaje gupfa ku myaka 34 y'amavuko, akaba yari umunya Espagne, akana umwe mu bazwi mu mateka bazengurutse ingendo zagize akamaro mu buvumbuzi. Ngo uyu mugabo yaje kugirana intambara nabo muri ubu bwoko, intambara yanavuzwe cyane kuko ino ntambara yari yabereye muri kano gace ka rino shyamba. Amakuru y'aba bantu ndetse na Francisco nabo yarayoboye yaje kumenyekana. Abantu benshi bumva uburyo no mugabo yitwaye mu rugamba bisobanurwa nk'uburyo bukomeye cyane bwo kwirwanaho. Maze rero hano bino byose byabereye muri ishyamba haza kwitwa Amazone. Iringiri rikaba ari izina risobanuye indwanyi, igakomoka kuri imirwo mu Bugereki ku ijambo Amazonas. Aho rero Amazone bisobanura indwanyi. Ibyo ngibyo bikaba byaravuye kuri iyo ntambara Francisco Dorelana yarwanye na mu bwoko bw'Abatapuyas. Maze nyina Amazone iryo zina ryitwa ngaha kuva ubwo. Iringiri ni ishyamba ririmo ibiti bibarirwa mu moko miliyari 390. Aya moko akaba agizwe n'ibiti birenga tiriyoni 290. Ni umubare munini cyane, muri make ushatse wanavuga yuko utabarika. Muri Amazone harimo ubwoko 16,000 burenga bw'inyamaswa. Ni ukuvuga yuko uramutse urigezemo ushobora gusanga na ko wasanga hari ibintu byinshi cyane cyangwa se hafi ya byose utigeze ubona mu buzima bwawe bwose. Kubera ibiti byinshi byuzuye muri iri shyamba rero kandi by'inzitane, usanga hari ahantu haba hari umwijima mu masaha yose, ku buryo hagati mu ishyamba wavuga yuko wawe ari nijoro. Abashakashatsi bemeje yuko rimwe ku ijana by'urumuri rw'izuba ari rwo rumuri gusa rubasha gucengera mu biti bya rino shyamba. Ibyo ngibyo bishimangirwa n'uko bimwe mu bice bigize rino shyamba rya Amazone nk'imvura irimo kugwa bishobora gufata iminota irenga 10 kugira ngo ibitonyanga bitangire gucengera maze bigere hasi. Nibyumvikanisha uburyo hano hantu hazitanye cyane. Niki cyatumye rino shyamba ryaguka mu buryo budasanzwe, kandi niki cyatumye riba irya mbere ribumbatiye urusobe rw'ibinyabuzima byinshi kurenza andi mashyamba yose ku isi? Muri make, iri shyamba rikura hehe ubuzima? Abemera Imana bavuga ko ishyamba rya Amazone ari ishyamba ryerekana uburyo ubuhanga bw'Imana butangaje, ndetse n'uburyo ibintu by'Imana ari ibintu byihariye abantu badashobora kwiyumvisha. Impamvu bavuga ibyo ni uko uruhare rukomeye cyane rw'ubuzima bwa Amazone urunguru ruva ku butayu bwa Sahara. Ubutayu bwa Sahara buhuriraye n'ishyamba rya Amazone, ishyamba ritanga ubuzima ku bantu benshi ku isi. Ni gute rikura ubuzima bwaryo ku butayu bwa Sahara? Iri shyamba ry'ibyatsi bitoshye n'ibiti by'akataraboneka bihabarizwa bikura ifumbire y'akataraboneka ku butayu bwa Sahara. Impamvu ni ukubera yuko 56% by'ivumbire ifatwa nk'ifumbire ikoreshwa na rino shyamba. Iringiri riva mu gace kitwa Boder kari mu burengerazuba bw'igihugu cya Chadi. Angaha rero haba ivumbire ryinshi rifite umunyungugu wa phosphorus ukenerwa cyane n'ibimera mu mibereho myiza yabyo. Iryo vumbi rero rigera muri Amazone rizanywe n'ibirimo imiyaga ndetse n'ibindi biza bitandukanye. Ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe gukora ubushakashatsi ku kirere NASA kifashishije icyogajuru cyacyo cyise Calypso mu gupima ingano y'ivumbi ryavaga mu butayu bwa Sahara bujya mu ishyamba rya Amazone. Kino cyogajuru kigaragaza yuko nibura buri mwaka mu butayu bwa Sahara hava toni miliyoni 182 z'ivumbi ryiroha mu ishyamba rya Amazone. Umuyaga uzanye rino vumbi rero unyura hejuru y'inyanja ya Atlantique maze akagira usigara muri ino nyanja unduga komeza ugana mu ishyamba rya Amazone. Ibyo ngibyo rero bigasaba byumvikanisha yuko ubutayu bwa Sahara bufite uruhare runini cyane mu kubaho kw'ishyamba rya Amazone. Ibyo nibyo benshi baheraho bavuga yuko buno ubutayu bufite uruhare rukomeye cyane mu kubaho kw'abantu. Nubwo nyamara abantu benshi bashobora kubona buno ubutayu nk'igihombo gikomeye cy'isi. Ni byinshi bitangaje kandi biboneka muri ino shyamba. Mu bindi hano harimo imigezi myinshi kandi minini, harimo n'uhora n'amazi arimo kubira aho yangaya ashobora gushyuha akagera ku gipimo cya degre Celsius 96, ku buryo niyo wanyura iruhande rw'uno mugezi utangira kubira ibyuya. Ibisheri, inzoka n'ibindi bikoko usanga byapfuye iyo byihaye kujyamo cyangwa se kwegera uno mugezi maze bikamara umwanya munini. Tukiri kuvuga ku nyamaswa, muri Amazone habonekamo inyamaswa yaba izo mu mazi ndetse n'izigira ubugome ndengakamere n'izitaba mu mazi. Dusangamo nk'ingona yahawe izina rya Black Caimans. Iyi ngiyi ikaba ari ingona nini cyane yirabura ifite amenyo maremare kandi atyaye.
ku buryo inongona ukwisa ari ibintu bifasha cyane mu gutega izindi nyamaswa cyane cyane mu masaha y'ijoro ntabwo ushobora gupfa kuyibona bitewe n'uburyo ifite ibara ry'umukara ingona nk'izi ngizi rero zikaba ari zimwe mu zitwara ubuzima bw'abasangwa butaka bo muri Amazone baba ari mu bikorwa by'ubuhigi cyane cyane mu masaha y'ijoro maze bakaza kwisanga mu menyo yazo gusa n'ubwo inongona wavuga yuko ari imwe mu nyamaswa zikomeye hano nyamara mu migezi yo muri Amazone hanabonekamo izindi nyamaswa ziba zishobora kuyivugana cyo kimwe n'izindi nyamaswa zibikururanda nka anaconda zirimo n'izagiye zihabwa amazina mu migezi yo muri Amazone kandi dusanga mu bwoko bw'ifi bwitwa kendairu ini kaba ari ifu zumva hari n'abayita vampire fish uhereye ku miterere yayo ino fi ntabwo ari ifi isanzwe ndetse benshi banayita ifi ingome ino fi ifite ubushobozi bwo kuba yatera andi mafi ndetse manini cyane hanyuma ikanyunyuza amaraso utanibagiwe n'ibindi binyabuzima byose byo mu mazi yarangiza ikagenda abahanga baracyayikoraho ubushakashatsi kuko bavuze yuko ari imwe mu mafi adasanzwe kandi yihariye utanashobora gupfa gusanga mu yindi migezi cyangwa se mu bindi biyaga ku isi ntabwo ari no fi yonyine itangaje irimo ahubwo ari n'indi fi bita electric eel iyi ngiyi ikaba ari ifi nini ishobora gupima ibiro 21 ariko igitangaje ni uko iba yifitemo amashanyarazi kuri uru rwayo iyo ukoze ku gice cy'umurizo wayo ukubitwa n'umuriro udasanzwe w'amashanyarazi kuko uyu muriro ushobora kugira volte hagati ya 300 ndetse na 650 icyakora aya mafi y'ubwoko ntabwo ashotorana kereka nk'iyingondo igerageje kuyirya cyangwa se kuyifataho itihura n'ikibatsi cy'amashanyarazi igahita yibwiriza icyo gukora hari kandi umuserebanya bashakashatsi bise Jesus Lizard uyu nguyu ukaba ufite ubushobozi bwo kugenda hejuru y'amazi uyu muserebanya kandi ushobora guhagarara ku maguru abiri nk'umuntu maze mu kandi kanya gato ukavuduka cyane hejuru y'amazi ukambukiranya imigezi yose kandi nta kwibira na gato ibi ngibi ni ibintu bidakorwa n'ikindi kiremwa hano ku isi ibyo ni nabyo byatumye bawita Jesus Lizard kuko kimwe mu bitangaza bizwi Yesu yakoze ni ukugenda hejuru y'amazi ikindi gitangaje mu nzuzi zimwe zo muri ino shyamba nibikeri bifite uruhu rw'ikirahure rubonerana ku buryo urebye icyo gikeri uhita ubona ibice biri mu nda yacyo mu buryo byose ubasha kubibona ndetse ukaba wanabyiga uretse ibisimba ushobora gusanga mu migezi yo muri Amazone harimo n'izindi nyamaswa no hirya no hino mu ishyamba ahangaha dusangamo nk'inyoni yitwa potu iyi ngiyi ni inyoni y'ikigenda joro cyane kuri mu muryango umwe n'ibihunyira aho ino nyoni uyisanga gusa muri Amazone mu gihe cy'amanywa n'ibwiruhuka maze ikaza kuza gushaka ibiyitunga mu gihe cy'ijoro ino nyoni kandi mu buzima bwayo itera igi rimwe gusa maze naryo rikararirwa n'ingore yariteye hamwe n'ingabo aho zose zifatanya imwe ikagirarira maze zigasimburana bikaba bigoye cyane iyo kwabona iyo nyoni mu masaha yo kumanywa dore ko akenshi ushobora kuyibona mu ijoro gusa muri iri shyamba kandi harimo inzoka nini cyane zo mu bwoko bwa anaconda izi ni inzoka nini cyane ku isi kandi zitinyitse bivugwa yuko zino nzoka zatangiye kuba ku isi mu myaka irenga 1000 yashize aho zimwe muri zino nzoka nta n'umara zigira ahubwo benshi bakazitinya kubera imbaraga z'ubunini bwazo izi nzoka za anaconda ziri mu bwoko bwinshi kandi ni nzoka ziteye ubwoba ariko izizwi cyane n'izicyatsi kibisi anaconda niyo nzoka ipima ibiro byinshi ku isi kuko ikuzi ishobora gupima kugeza ku biro bisaga 250 ndetse ikaba yanagira uburebure bwa metero 10 abagize ibyago bagahura nayo birukanyira ku butaka kuko igenda buhoro ariko kandi mu mazi anaconda bivugwa yuko igenda yihuta cyane yikundira kurya ingurube z'ishyamba n'utundi tunyamaswa ndetse binabagake cyane ko inunzoka yarya umuntu dore ko batanahura kenshi kandi kwica umuntu akenshi ntabwo ari ubumara ahubwo ni ukumwizingiraho iyo iri ikintu igahaga imara ukwezi kose nta kindi kintu irya ni gutya igogora ryayo rikora inzoka za anaconda zibona neza iyo hari umwijima ukabije kandi zikwihisha cyane ku buryo ishobora kwigira nk'ikibuye cyangwa se ikindi kintu maze ukagenda ukayicara utanabizi umutega ikunze gutega izindi nyamaswa anaconda ni na zimwe mu nzoka wavuga yuko ziboneza urubyaro kuko zimanya mu kwezi kwa gatanu ndetse n'ukwa gatandatu maze zikabika amagi mu nda ibishobora kubyara nyuma y'amezi atandatu kandi mu buzima bwayo ni hagati y'ibyana 30 na 40 muri ino shyamba kandi hanabonekamo ibitagangurirwa binini ibi ngibi ni ibyahawe izina rya Goliath Bad Eater kuko izina ryabyo ribivuga ni ibitagangurirwa usanga byaganguje ku buryo kimwe kiba gishobora kugira santimetero zigera kuri 16 bituma ubundi bwoko bw'itagangurirwa bugaragara nk'utwana iki ngiki rero kikanaba igitagangurirwa kinini kurusha ibindi ku isi aho hanini gitunzwe no kwirira inyoni akaba ari nayo mpamvu mu mazina kiswe ko harimo Bad Eater iki ngiki rero ntabwo kirya abantu gusa iyo umuntu agisagariye kiramubaba ku buryo amarana uburibwe igihe kinini muri iri shyamba kandi dusangamo ibikeri bigira ubumara buhambaye birimo nka kino gikeri cyitwa poison dart frogs aho bino bikeri birangwa n'amabara bigira amabara menshi kandi agiye anyuranyuranye
harimo nk'ibishobora kugira amabara y'umukara, umuhondo, umutuku cyangwa se icyatsi kibisi, ayo ngayo yose ashobora kuba vangavanze. Bino bikeri rero bikabigira umumara bushobora kwisha umuntu mukanya gato cyane, aho umumara bwabyo ndetse bwanakoreshejwe cyane mu baturage wo muri Colombia. Abangaba bushyiraga mu ntwaro zabo. Bino bikeri biri no mu byifashishwa mu bijyanye n'ubupfumu muri kano gace, dore ko umumara bwa kino gikeri bwagiye bukoreshwa n'abantu baturage ari ubumara bukomeye, umuntu ashobora no gushyira mu kantu kameze nk'agashinge, maze uyu muntu wamwereka nk'ikibazo ufite cyangwa se wamwereka umuntu udakunda akaba yakagukozaho gusa we ntunabyumve. Ariko kandi mu gihe gito cyane abakuri hafi bagashiduka rwose utakiri muzima. Abashakashatsi ntabwo uyu munsi bazi neza inkomoko y'uburozi n'ubumara bino bikeri byifitemo, gusa batekereza yuko byabifitanye isano n'ibyo birya. Tuvuye ku nyamaswa, reka tugaruke ku mugezi ubarirwa muri Amazone. Muri no shyamba niho hari umugezi ufatwa nk'uwa mbere utanga amazi menshi, bawita ubyibushye munini ku isi. Uyu mugezi kandi uvanyemo kuba ari nawo ubyibushye unatanga amazi menshi, ni nawo umugezi wa kabiri muremure ku isi nyuma ya Nil, aho ku birometero byawo 6,600. Amazon River uba umugezi wa kabiri muremure ku isi. Nubwo uyu mugezi wo muri Amazon uteye ubwoba kandi ukaba n'umugezi muremure, nyamara hari umuntu wamenyekanye wabashije kuwoga arawurangiza. Uyu nguyu ni umugabo witwa Martin Stray. Aho mu mwaka 2007 Martin yakoze ikintu cyatangaje benshi, maze yidumbaguza muri uno mugezi wa Amazon iminsi 66 kandi ashyirwa ruka urangije. Yakoreshaga amasaha 10 ku munsi yoga, kandi abizi neza yikwama ibiremwa biteye ubwoba. Arabikora kugeza arangije kuwoga. Ibinyamakuru byinshi byaramwanditse ndetse benshi banatangazwa no kwiyemeza kwe. Ibimera byihariye nabyo ni bimwe mu byo dusanga muri Amazone. Reka duhere nko ku biti biboneka muri no shyamba bizwi ku izina rya arbre carnivore. Ni ibiti bifite ubushobozi bwo kurya umuntu cyangwa se inyamaswa. Iyo ikinyabuzima gifite amaraso cyegereye bino biti, ibishishwa byabyo birasama maze bikaba byamira kino kinyabuzima. Ibi ngibi byatumye kenshi abantu baburana, bamwe batireka ntitubyite ibiti ahubwo tubyite inyamaswa, abandi bati hoya rwose ni ibiti. Muri Amazone kandi hagaragaramo ubwatsi bwitwa Victoria Amazonica. Ubu ngubu ni ubwatsi bunini buba bureremba hejuru y'imigezi. Ibi byatsi rero bishobora gukoreshwa nk'ubwato ku buryo niyo wakwicara hejuru yabyo ukomeza kureremba nta kibazo. Benshi rero babikundira uko bigaragara, cyane ko muri iri shyamba mu migezi yaho ari hake cyane muho wabisanga ku isi. Anga kandi ntabwo twanakwibagirwa yuko mu ishyamba rya Amazon harimo ibiti bitangaje bigenda biva mu gace kamwe maze bikajya mu kandi gace. Ibi ngibi bikaba bizwi ku izina rya walking palms. Aho bino biti bitagenda nk'abantu ahubwo bigenda buhoro buhoro kandi mu gihe kirekire. Iki giti gishobora kumera imizi yacyo igatangira kugenda ishakisha urundi rumuri rw'izuba mbere y'uko igiti kinazamuka, ku buryo gishobora kuva muri metero imwe maze kikajya kumerera muri metero 20. Aho wagisize uyu munsi nuba ariho uzagisanga, kandi nyine kikiri cya giti. Mu bindi bintu bitangaje kuri Amazone tunagana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Wari uzi ko kubera imiterere y'iri shyamba hagiye haburiramo abantu benshi, hakaba n'ababura bya burundu abandi bakaboneka. Ni hamwe mu hantu ho kwitondera, ntabwo ari ahantu ho kujya buri munsi. Hari umugabo witwa Jonathan Costa ufite imyaka 31 y'amavuko, yaburiye muri Amazone mu mwaka 2023. Uyu mugabo yarasanzwe ari umuhinzi wa kakao muri Bolivia. Ubwo yaburaga ku itariki 25 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka 2023 yari yajyanye n'inshuti ze guhiga muri no shyamba, maze baza kumusigayo wenyine nyuma y'uko buri wirengero w'umuryango we baje kubimenyesha polisi. Kandi kuva icyo gihe haza gushyirwaho itsinda ry'abakorerabushake maze batangira kumushakisha. Jonathan Costa yaje kuboneka mu kwezi kwakurikiyeho nyuma y'ukwezi neza buze. Yabonetse abonwe n'umukorerabushake wamwumvise arimo gutaka cyane kandi asaba ubufasha. Ubwo uyu mugabo bamusangaga hano yarananiwe, yarananutse cyane kandi ahita asaba amazi yo kunywa. Yavuze ko mu gihe cy'ukwezi yamaze mu ishyamba rya Amazone yabagaho mu buzima busharira kubera kubura ibyo kurya, agatungwa no kurya udusimba dutoya, ndetse kubona amazi yo kunywa n'ibyamworoheraga kuko byamusabaga kureka amazi y'imvura akoresheje urukweto rwe. Yavuze ko ari n'igihe yigeze kubura amazi y'imvura maze anywa inkarize. Iki gihe Costa aboneka isura ye yarahindanye cyane nyuma yo kumara ukwezi atabona isura y'ikiremwamuntu, ndetse no kumara amajoro menshi adasinzira ahanganye n'inyamaswa. Inkuru ye n'imwe mu zatangaje benshi kandi zerekana yuko muri Amazone ibintu bitaba byoroshye, kandi ko kuburiramo burundu ari ibintu bishoboka cyane. Ese rino shyamba rifite ibintu byinshi bitangaje, rikanaba kandi ishyamba rifatwa nk'ibiha by'isi nk'uko nyine twamaze kubibona. Haba hari icyizere yuko ryazaramba ku buryo rizagirira abantu benshi bazaza ku isi akamaro.
nk'ako rifitiye abatuye isi kuri uyu munsi. Igisubizo cya kino kibazo nuko abashakashatsi bagaragaza yuko mu myaka 70 imbere ishyamba rya Amazone rizaba riri mu kaga gakomeye kubera uburyo ikiremwa muntu cyangiza ibidukikije. Ibi ngibi byose bigaragara ukurikije uburyo abantu ku isi hose barimo gutema ibiti, ariko kandi bagatera bikiya cyane. Ubushakashatsi bwanyuze mu kinyamakuru mpuzamahanga cyandika kuri siyanse, iki ngiki cyitwa Nature, bwagaragaje ko kuva mu mwaka w'1960 ibyatsi ndetse n'ibiti bitwara kimwe cyaka n'ikimyuka iva mu nganda no mu binyabiziga abo ishyamba rya Amazone ari imwe mu byagiraga uruhare runini cyane mu gukurura umwuka mubi woherezwaga mu kirere. Gusa ubu ngubu rero byamaze kugaragaza yuko umwuka Amazone yohereza mu kirere usigaye uruta cyane uwo yinjiza. Abashakashatsi kandi batangaje ko bakoresheje indege bapimye yuko umwuka uva muri Amazone utakira umwuka mwiza nk'uko byahoze, aho bagaragaje ko muri 2010 umwuka wari mwiza maze nyuma uyu mwuka uza kugabanukaho ubwiza bwawo inshuro zirenga ijana mu mwaka 2018. Gusa mu burasirazuba bwa rino shyamba ngo ni umwuka mubi mwinshi usigaye uva kurenza mu burengerazuba. Abahanga mu bya siyansi bavuga yuko ari ibintu biteye ubwoba ndetse barutwitse abatema rino shyamba bagamije gukuramo ibiti, abaritima bagamije kwibikaho ubutaka n'ibindi, ari kimwe mu bintu bishobora kuzatuma ubushyuhe ku isi bwiyongera bikaba byazatuma hari urubura ku isi rugenda ruyonga. Ibintu byazatera ibiza abantu ku isi badafite ubushobozi na buke bwo kuba bazarwana nabyo. Niyo mpamvu usanga hari imiryango myinshi cyane ku isi ivugira ishyamba rya Amazone bati rwose abantu nibareke gukomeza kurivuyanga ndetse no kuryangiza kuko nyine ni bihaha by'isi. Ibyo ngibyo biniyongeraho yuko inshuro nyinshi rino shyamba ryagiye rifatwa n'inkongi y'umuriro maze hagashinjwa bimwe mu bihugu by'u Burayi kugira uruhare muri bino bikorwa ndetse hanakunze gushinjwa abantu ku giti cyabo. Urugero nk'icyamamare mu gukina filime Leonardo DiCaprio wamenyekanye nka Jacques muri Titanic, ibirego byashinjwe uno mugabo byagiye ubwo perezida wa Brazil uyu nguyu waje gucyura igihe. Uyu nguyu witwa Jair Bolsonaro yashinjaga DiCaprio gutanga amafaranga yo gutwika ishyamba rya Amazone. Kino gihe byari byatewe n'uko DiCaprio yari yasezeranyije gutanga ifashanyo ya miliyoni 5 z'amadolari y'Amerika agenewe Amazone. Ikigero ubwo perezida yashinjaga Leonardo DiCaprio yabaye nk'umuninura abivuga muri ano magambo ati uyu witwa DiCaprio ni umuntu mwiza sibyo, atanga amafaranga yo gutwika Amazone. Icyo gihe ibyo ngibyo bimaze kuvugwa uyu mukinnyi wa za filime ndetse akanayimirimbanye mu kurengera ibidukikije yasohoye itangazo agira ati nubwo mu by'ukuri Amazone ikwiriye gufashwa ntabwo twateye inkunga imiryango kuri ubu irimo kwibasirwa. Ejo hazaza hizi nsobe z'ibinyabuzima ndasimburwa hari mu kaga kandi ntewe ishema no kuba mu matsinda zirinda, ntabwo nigeze ntwika Amazone ibyo ntibikabe. Ibihugu byinshi bitandukanye cyane cyane ibyegereye Amazone bikunze gushinjwa cyane gutwika rino shyamba kugira ngo bibashe kubona inkunga ituruka imahanga mu kubifasha kuzimya kuko usanga isi yose ihangayikishijwe n'imibereho myiza ya rino shyamba. Abantu benshi rero basanga yuko kubaho kwa rino shyamba nubwo kugenda kujya mu kaga, nyamara Amazone ari kimwe mu bintu bifitiye akamaro ikiremwa muntu ku isi kandi kwangirika kwaryo kikaba kimwe mu bintu birimo gutera ubushyuhe ku isi buzamuka umunsi ku wundi. Imiryango myinshi ku isi iharanira kubaho kwiza kwaryo, ariko kandi nanone abashaka ubutaka, ibiti, imbaho ndetse n'abarutwitse muri rusange ndetse n'abikora ku nyungu zabo bwite nabo bakerekana yuko ibyo atari ibintu biri mu nshingano zabo. Ishyamba rya Amazone nk'ishyamba rya mbere nini ku isi uwarivuga ntabwo yarirangiza, gusa turizere ko muri kino kiganiro cyacu iby'ibanze kandi by'ingenzi umuntu wese yakwifuza kurimenyaho yabashije kubyumva. Turacyari kumwe no mu bindi biganiro bitandukanye ku bidukikije. Wakoze cyane kubana natwe mu cyanone nk'ibisanzwe, ukaba ari kumwe nanjye abayo IBiTEYE Sandrine.